nawe ushobora kwibaza ibibazo byinshi cyane kuri iki kibazo uvuga se kubera iki M23 yarekuye aha hantu, kubera iki ari ahantu bavunikiye cyane, ari ahantu barwaniye bari bakeneye cyane, kubera iki bahavuye se? Waba wibaza byinshi cyane kuri ibyo bintu. Se abarundi noneho bo babifasha bate cyangwa se babyakiriye bate kumva ko M23 yabigiye kurekura Uvira ikayivamo? Se iyo twitaga nka Uvira Tombe cyaba kigiye kugana cyangwa se cyakigenze gite, byabigenze bite kugira ngo yari Uvira Tombe ihinduke ikindi? Sasa rero ni ibintu bibazo byinshi cyane ushobora kuba wibazaga ukavuga se noneho ni kubera iki byagenze gutya, kubera iki abarundi bari kwishimira kuba barekuye Uvira, ba M23 kuba yarekuye Uvira, gusa n'abarundi nabo bari bashyiriweho nk'impozamara cyangwa se nabyita nk'impozamara cyangwa se nk'amagambo y'ihumure, reka mbyita amagambo y'ihumure, kubera ko ari amagambo y'ihumure yahumurizaga abarundi avuga ko nta mutwe uzigera uturuka ahantu hafashwe na M23 kugira ngo utere Uburundi. ari bari bafite ubwoba bwa Red Tabara n'ibiki byose bavuga ati nayo wabona ishe gutera Uburundi cyangwa se bano bakaza kudutera bakaza kuturwanya, ariko M23 yarabigize clear ivuga ati ntago twebwe hano twafasha ari ahantu haturuka ibyago ku bihugu by'abaturanyi cyangwa se ku bindi bihugu bidukikije, ahubwo ni ahantu hashobora kuba haturuka amahoro cyangwa se no kujya twimakaza amahoro n'umutekano w'ibihugu bidukikije. Ntago ari ukuvuga ngo reka tubitere cyangwa se tuboneho nabo kuba twabinjirira, ntago ari uko babifataga cyangwa se ntago ari uko nkuko babyemeraga, ariko gusa abarundi nabo bakavuga bati ntago ibintu twabyizera. Gute twakizera umuntu wafashe iki gihugu cya Uvira cyangwa se agafata akagace ka Uvira ka Kongo akagafata, kandi ariho ku mupaka wacu, ariho hantu twinjirizaga twacururizaga ubucuruzi bwo ku mupaka, ati bugiye guhagarara, ati kubera ko hasa n'ahafashwe na M23 ntago tuzongera kuminikana, kuko abenshi baba bashinja M23 gukora n'u Rwanda. Ati kubera iki niba umwanzi wacu wo majyaruguru dufitanye ikibazo akaba noneho bamushinja kuba akorana n'uwo mutwe wa M23, akavuga ati ntago dufite amahoro natwe, ati nibibazo kuri twebwe kuko bafashe igice cyacu kitwegereye, ati nitwe bagiye gukurikizaho. Sasa M23 yarabishyize ku mugaragaro, ariko noneho reka noneho nkibarize, yarabishyize ku murongo cyangwa se amaje kubishyiraho umurongo utukura ivuga iti nta muntu wemerewe kuba yacaha ahantu, nta mutwe w'inyeshyamba wemerewe kuba yacaha ahantu akoresha ibice dufite kugira ngo wangize umutekano w'ibindi bihugu. Ati twe n'ibibazo byacu twifitiranye na Kongo n'ubutegetsi bwa Kisekedi cyangwa se n'ubutegetsi bw'i Kinshasa, ntago ari ububazo dufitanye n'ibihugu bitwegereye. Sasa rero ariko none ukongera ukibaza uti kubera iki noneho abantu benshi cyane bari kwibaza bati kubera iki ibi bintu byabayeho, kubera iki aha hantu haba harafashwe ku maraso bakaharekura gutyo bira mupangu, nta kintu kivuzwe, nta masezerano asinywe nda runaka, nta ariko nyamara hari amasezerano asinywe duha muri Qatar. Sasa rero tugiye gusoma, tubanze dusome itangazo rya M23 yashyize hanze kuri uyu wa kabiri mu gitondo cy'urukerera, niho bwarishyize hanze, ariko twe turanza dukora ubushakashatsi. Murabizi twarababwiye ati twihebe ubushakashatsi no kwanza tugakora ubushakashatsi bw'ibintu birenze ibyo tubona cyangwa se by'abandi bantu bari kuvuga, twe tukarenzaho cyangwa se tukamenya ibirenze ibyo ngibyo. Sasa rero nibihe tuje kukubwira, noneho tuje kubwira rimwe mu itangazo rya M23, tukubwire n'impamvu yabagaragaje ituma badashaka ko baguma gufata Uvira cyangwa se Uvira yabaguma mu maboko, atari ko Kongo ikavuga iti nyamara twe dufite n'ikindi kibazo cy'uko bagomba kurekura n'utundi duce twose bafashe bakatuvamo bagasubira mu buzima busanzwe cyangwa se bakongera bagasubira iyo bari bagiye baturuka, dore ko batanemera ko ari abanyarwanda. Sasa rero M23 ikavuga iti ntago ibyo tubyemera, niba mushaka ko tuharekura Wazalendo ikaba yaza ikahafata n'indi mitwe y'inyeshyamba nka za FDLR n'ibindi bigiye bitandukanye, ikaba byaza bikahafata, ati ntago icyo kintu cyo turi bucyumvikane. Sasa rero ni nkaho ari agapira kari kujugutwa hejuru kagakubitwaho n'abantu benshi cyangwa se kagaterwaho imigeri n'abantu benshi, kakaburaho kajya naho kagwa. Ariko ndaze nkubwire noneho nkucire mu ngingo nkwinjirire mu bindi byose. Sasa reka tubanze dusome iri tangazo cyangwa se tunasome ubushakashatsi tuba twakwegeranirije bugiye butandukanye, ariko noneho mpite nkubwira noneho n'impamvu nyamukuru noneho itandukanye n'ibyanditswe cyangwa se n'ibiri mu mpapuro. Ibi byose ni ibintu tugiye kubwira. Sasa nyuma y'iminsi itanu ifashe umujyi wa Uvira, M23 yatangaje ko igiye kurekura cyangwa se kuvamo. Kubera iki ibi ngibi noneho nibyo bintu ngiye kubwira. Sasa umutwe witwa w'inyeshyamba wa FC cyangwa se M23 urwanya ubutegetsi bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo DRC watangaje ko uzava mu mujyi wa Uvira nyuma y'iminsi 5 ufashe uwo mujyi wo mu ntara ya Kivu y'Epfo. Mu itangazo kuwa mbere ariko yatangaje mu gitondo cyo kuri wa kabiri, umuhuzabikorwa wa FC cyangwa se M23 Colonel Nanga yavuze ko ibi biri mu rwego rwo gusigasira intambwe ziherutse guterwa mu biganiro by'Idoha muri Qatar hagati y'umutwe na leta ya Kinshasa. Yagize ati FC M23 izakura ku bwayo ntawe ugishije inama, izakura ku bwayo ntawe ugishije inama, kuko reka ngasubiremo mukumve ingabo
zayo mu mujyi wa Uvira bijyanye n'ubusabe bw'ubuhuza bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ntiyavuze igihe ibyo bizabera, ntigeze avuga igihe ibyo bintu bizigera bibera. Mbere Nanga yari yagaragaje ko amasezerano y'amahoro hagati y'u Rwanda na DRC yashyizweho umukono mu kwezi na Perezida Paul Kagame na Perezida Felix Antoine Tshisekedi ku buhuza bwa Amerika atareba uwo mutwe wa M23. Nyuma yaho mu gitondo cyo kuri wa kabiri, umuvugizi wa M23 Lawrence Kanyuka yatangaje video ku rubuga nkoranyambaga rwa X yahoze ari Twitter, igaragaza imbaga y'abantu bari mu muhanda bagenda bafite ibyapa, bamwe bavugira hejuru avuga ko ari abashyigikiye M23 muri Uvira. Ntacyo leta ya RDC cyangwa se DRC yahise itangaza kuri iki cyemezo cya M23. Kinshasa yakomeje gusaba ko M23 iva mu bice byose yafashe, ivuga ko ubusugire bw'icyo gihugu bugomba kubahirizwa cyangwa se gukurikizwa. Ntibisobanutse neza cyane se nta gisobanuro cyangwa se nta busobanuro twabonye mu byateye M23 gufata iki cyemezo cyo kuva mu mujyi wa Uvira yari yafashe ku wa gatatu ushize, ariko itangaje nyuma y'uko ku wa gatandatu Amerika yamaganye ibikorwa by'u Rwanda mu burasirazuba bwa Kongo, isezeranya kugira icyo ikora kugira ngo amasezerano y'amahoro ya Washington yubahirizwe. Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga Marco Rubio yavuze ko ibikorwa by'u Rwanda mu burasirazuba bwa Kongo ari aho ihonyorwa rigaragara ry'amasezerano ya Washington yasinye na Perezida wa Amerika ariwe Donald Trump. Kinshasa n'inzobere za ONU bashinja u Rwanda gufasha umutwe wa M23 mu kuwuha imyitozo, abasirikare, ibikoresho no kuwuha amategeko. U Rwanda rurabihakana, rukavuga ko gusa ko rwashyizeho ingamba z'ubwirinzi. Kinshasa na Amerika bakomeje gusaba ko u Rwanda rukura ingabo zarwo ku butaka bwa Kongo. Kigali nizo raporo za ONU banashinja Kinshasa gukorana n'umutwe w'inyeshyamba wa FDLR urwanya ubutegetsi bw'u Rwanda ukorera mu burasirazuba bwa Kongo. Kinshasa irabihakana, ikavuga ko nta gahunda ya leta iriho yo gukorana na FDLR, ndetse mu gihe cyashize yaburiye ko umusirikare wayo uzafatwa akorana n'uwo mutwe azabihanirwa. Umusesenguzi Professor Johnson Stearns yari yabwiye BBC ko gufata Uvira kwari ko kwagura ubutaka kwa mbere kunini cyane muri M23 ikoze kuva ifashe umujyi wa Bukavu, umurwa mukuru w'intara ya Kivu y'Epfo, muri Gashyantare. Ubwo ni mu kwezi kwa kabiri uyu mwaka, nawo waje wiyongera kuri Goma, umurwa mukuru w'intara ya Kivu y'Amajyaruguru, yafashe mu mpera ya Mutarama cyangwa se ukwezi kwa mbere uyu mwaka. Nanga yavuze ko M23 yafashe iki cyemezo ubwayo nk'ingamba yo kubaka icyizere mu rwego rwo guha amahirwe menshi cyane ashoboka gahunda y'amahoro y'Doha. Gahunda y'amahoro ya Doha cyangwa se muri Doha muri Qatar, ngo igere ku ntego yo gutanga ibisubizo birambye ku ntambara. Yavuze ko mu gihe cyashize ingabo za DRC, FARDC n'urugaga rw'imitwe y'abanyekongo ifatanya nazo yitwa Wazalendo hamwe n'abandi bafatanya nazo bashatse gufatirana ingamba nk'iyi igamije kubaka icyizere bakisubiza ubutaka M23 yari yavuyemo, ndetse bakibasira abaturage bafatwa ko bashigikiye uwo mutwe. Yasabye ko abahagarariye gahunda y'amahoro bafata ingamba zo kwirinda ko ibyo byago byakongera kubaho, zirimo nko gucunga neza umujyi wa Uvira, kuwukuramo abasirikare, kurinda abasivili n'ibikorwa remezo, kugenzura agahenge no kohereza ingabo zidafite uruhande zibogamiyeho. FARDC ihakana kwibasira abasivili, ndetse mu gihe gishize yashinje M23 ubwicanyi n'irindi hohoterwa ryibasira abasivili no kurenga
no kurenga ku gahenge M23 irabihakana. Nanga yanashimangiye ko M23 itazemera imitwe y'inyeshyamba irwanya ubutegetsi bwa Burundi bw'u Burundi ikorera mu burasirazuba bwa Kongo gukoresha uturere twabohowe na M23 nk'ahantu ho gutangirira ibikorwa bibi byari byo byose byahungabanya umubano mwiza w'abaturage hagati y'ibihugu byacu byombi, aricyo gihugu cy'u Burundi ni cya Kongo. Sasa rero iyi ntambara yongeye kwaduka mu mpera y'umwaka wa 2021 nubwo imaze imyaka hafi 30 ihagarara ikongera ikubura umutwe cyangwa se ikongera ikabo. Sasa rero kanone nkuyibwirire ngo bimeze bite noneho iby'intambara cyangwa se iby'imihanda bimeze bite, nicyo kintu ngiye gukwinjiramo. Sasa reka twinjire mu kiganiro noneho nyamukuru. Mbere yuko tubikubwira reka tubanze tugukorere iyi nkuru tukubwira ko abasirikare benshi b'u Burundi baraye bavuye muri DRC cyangwa se muri Democratic Republic of Congo. Abasirikare benshi cyane b'u Burundi, ingabo z'u Burundi zikomeje kuva mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo nyuma yaho abarwanyi ba FC M23 bafashe ibice byo mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo birimo umujyi wa Uvira. Hari abasirikare benshi b'u Burundi bagenzuraga ibyo bice byo mu kibaya cya Rusizi ku ruhande rwa Kivu y'Amajyepfo basubiye mu gihugu cyabo mu byumweru bibiri bishize ubwo FC M23 yabarushaga imbaraga. Amakuru tukesha ikinyamakuru cyacu cy'igihe yemeza ko hari abantu b'abasirikare b'u Burundi bahisemo guhungira mu bice byo muri Kivu y'Amajyepfo birimo umujyi wa Baraka muri teritwari ya Fizi no mu ishyamba rya Itombe. Mu bice bikikije komine ya Minembwe ihuza teritwari ya Uvira, Fizi na Mwenga niho hasigaye abasirikare b'u Burundi benshi. Aba nibo bamaze igihe kinini bafunze inzira abanyamurenge banyuragamo bajya ku masoko no ku mavuriro. Urubuga SOS Medias rwatangaje ko mu ijoro ryo ku wa 15 rishyira wa 16 Ukuboza 2025 abasirikare benshi b'u Burundi baturutse muri Baraka na Mboko bambuka ikiyaga cya Tanganyika bakirwa ku cyambu gisirikare muri Rumonge. FCM 23 iherutse kwinjira muri centre ya Mboko ubwo yari ikomeje gusunikira mu majyepfo ihuriro ry'ingabo za leta ya RDC rihungabanya umutekano w'abasivili. Akazi gakomeye kari gasigaye kari ugufata umujyi wa Baraka uko FCM 23 yakomezaga gufata ibice bikoze ku kiyaga cya Tanganyika. Imanuka niko yarushagaho gufunga inzira ingabo z'u Burundi zashoboraga kunyuramo zitaha. Nyuma yaho izo ku butaka mu kibaya cya Rusizi zose zari zamaze gufungwa. Mu gitondo cyo kuri uyu wa 16 Ukuboza kuri iki cyambu hoherejwe amakamyo 6 atwara abasirikare mu mujyi wa Bumbura cyangwa se wa Bujumbura, kandi byagaragaraga ko bafite umunaniro mwinshi. Muri rusange u Burundi bwari bwarohereje mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo abasirikare hafi 20,000. Umubare w'abatashye nturamenyekana ariko ikizwe nuko babarirwa mu bihumbi. Kuri uyu wa 16 Ukuboza umuyobozi wa FC M23 Colonel Nanga yatangaje ko abarwanyi babo bagiye kuva mu mujyi wa Uvira ariko ko ingabo bahanganye zitagomba kukandagiramo. Ntibizwi niba ingabo z'u Burundi zizakomeza gutaha nyuma y'iri tangazo cyangwa se nyuma yuko bumvishe itangazo. Sasa nkuko natangiye nkubwira ngo aba bantu cyangwa se aba basirikare b'ubundi cyangwa se igihugu cy'u Burundi bahise bagira nka priorite navuga nka priorite bahise bagira akantu k'amahirwe cyangwa se nk'akantu ko kuruhutsa umutima cyangwa se bumva umutima wabo urasuherewe wongeye gusubiramo agacu kimuhwe n'ineza wenda bashobora kuba bagira noneho cyangwa se bagirirwa. Sasa rero ahangaha ni haha nibyo nakubwiraga mu kanya nkubwira nti abarundi bafashe ku mutima bariruhutsa aravuga bati twagira amahirwe twakumva abarwanyi batuviriye ahanga kuko bari mu marembo yabo
neza ahantu baraharwaniye cyane Uvira, baravuga ati Uvira ni duca mu myanya y'intoki nta handi hantu tuzongera kugera, cyangwa se ubugenzuzi bwose bwa Kongo, cyangwa se amabuye y'agaciro twahakuraga, cyangwa se uburyo twari turinze imipaka yacu tuvuga ngo turinze natwe imbibi zacu, nk'uko ngo u Rwanda rwabigerageje kuko bashakaga kurwigiraho bavuga bati u Rwanda rwarinze imipaka yabo, natwe reka turinde imipaka yacu, twinjire Kongo, tujye kwagira ikibuga cy'intambara, tugaragaze ko aho kugira ngo intambara twe tudaterwa ahubwo dutera. Niko bashatse kwata umwanzi, bashatse gukoresha systeme yacu bavuga ati umwanzi tumusanga iyo ari, ntago dutuma atugeraho kuko twebwe nta butaka dufite, nta kibuga dufite cyo kurwaniraho, atahubwo umwanzi tumusanga hari. Sasa rero abarundi niko bashatse kubikora, mu gihe bashatse kubikora muri ubwo buryo rero byarabananiye, basanze akabaraga kabari gake cyane, birangira bagize bate batsinzwe. Urumva ko amakamyo yabaye menshi cyane kuri uyu munsi wo kwa kabiri, amakamyo menshi cyane yabaye menshi cyane, yabashubije iwabo, yashuje mu gihugu cyabo cy'u Burundi, ariko ukabona ko abasirikare bananiwe cyane, barananiwe bya danje, bigaragara ko akazi kababanye kenshi cyane, M23 bacanyeho umuriro, akazi kaba kenshi ku buryo byabateye kuba bananirwa cyane, bagira umunaniro uteye ubwoba, ariko n'undi byarangiye ntacyo babonye cyangwa se ntacyo bahakuye. Sasa nayo nkubwire ngo amakuru yacu nakagaruka, niba utarakora subscribe urimo uracikanwa. Shalom, hasta la vista, ciao ciao. Ariko mubwira ngo kora subscribe, comment ndetse na like kugira tujye dukomeza kubana mu biganiro n'amakuru menshi cyane abagiye atandukanye muri kumwe nanjye Shackman. Shalom, hasta la vista, ciao ciao.